Ni inkuru mbi ku munyamakuru Rugaju Rigani ubu tuvugana rwose ari mu maboko ataraye, aho akurikiranyweho icyaha cyo kunyereza no kwiba amafaranga. Ni inkuru itugezeho mu masaha abiri ashize rwose, aho bivugwa ko nyine yibye amafaranga. Akaba ari inkuru turi gukesha ikinyamakuru kimwe cyangwa se radiyo imwe ikomeye nka BNB FM. Ni inkuru rero batangaza ko yibye cyangwa se yanyereje amafaranga mu kwezi kwa karindwi k'umwaka washize, aho ikipe ya APR FC yari igiye gukina na Pyramide. Uyu munyamakuru ntari wenyine kuko ari kumwe n'uwitwa Kalisa Georgine n'uwitwa Mugisha Frank wamamaye nka Jangwani ari umuvugizi wa APR FC. Bivugwa ko ari amafaranga bahawe n'ikipe ya APR FC ngo bahembe cyangwa se nyine bamanaginge bimwe mu bintu bya hafi y'ikipe, nyine hafi aho ngaho mu gikoni, amasuku, nyine aho ngaho aho APR yagendaga nyine igenda ikina iyo mikino yo muri zirige. Bivugwa ko rero nyine abakoze iyo mirimo yose batishyuwe kandi n'amafaranga bakayagabana ari uwa batatu rwose, bakababwira ati muzagenda ikipe ibahembe. Ubu ngubu rero nibwo bimenyekanye. Bikimenyekana rero uwitwa Christian Lorenzo Musangamfura abibonye, kandi kino gihe akaba atameranye neza n'uwitwa Rugaju Rigani. Bivuga ko ari we wamwirukanishije mu kazi kuri RBA. Ahise yikoza ku rukuta rwe rwa Instagram arandika ngo ishyirongi bigenze bite, arituriza. Rero bikimenyekana abandi bantu nabo bose bahise bavuga ati Lorenzo bimeze bite, niwe ugiye mu iyo diru ya Rigani kugira ngo abe yafungwa, kubera ko ni abantu batameranye neza na gato, kuko biri kuvugwa ko Rugaju Rigani ari we waba warirukanishije Lorenzo Christian Musangamfura kuri Radio Rwanda. Ubwo kandi ni nako abantu bibazaga kuri video yagiye hanze iri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, Lorenzo Christian Musangamfura ari kumwe na Rugaju Rigani ndetse na Kwisigira Jean Claude bose bakoranaga kuri Radio Rwanda. Ibi rero ndagira ngo nkubwire ko ari akazi kabahuje bamamaza Action College, ari uko rwose byatangiye baza nyine bamamaza ibyo kuduza muri Action, ariko kazi kabahuje. Ndagira ngo nkubwire ko rwose aba bombi Rugaju Rigani na Lorenzo Christian batacana uwakana gato, kuko unarebye neza nta ureba undi mu maso nk'uko byahoze mbere, bavugana bakorana nyine batemberana ahantu hose. Uwitwa Lorenzo yaciye nyine amarenga agenda avugira mu migani avuga ati Rigani twajyanye ikibazo, uragenda urandega urantanga ndirukanwa kuri Radio Rwanda, ubu nta kazi mfite. Ati nawe rero bidaciye kabiri hama hamwe isi ikubone, ati hama hamwe rubanda ikwatake rwose, ati wumve ibyo wankoreye cyangwa se wumve intandaro yo gushwana hagati yanjye nawe. Ati twajyanye ikibazo ubona gikemurwa uwo babiri ngo gikemurwe hagati yacu. Ati nawe rero reka wage wifashe rwose, ati cyakose ubivemo amahoro. Ngayo nguko rero ibya Rigani na Lorenzo batameranye neza na gato muri bino bihe. Ahubwo se twizere nde Rigani ko tumuzi nk'umuntu usenga cyane wubaha Imana, ibyo yabigiyemo gute? Iyi si ntisakaye pe. Ndagira ngo ngusabe ukore subscribe ku Mihanda TV kugira ngo ujye ubona amakuru ku gihe gatanu ku kandi. Nge mwabanaga ni Christophe, ndabakunda cyane.